Shalom, shalom. Nabasuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi data duhaye ngo tuwungukiremo cyane, tuwagukiremo cyane. Nandagusengeye cyane ngo uhishurirwe data n'urukundo rwagufitiye yaguhaye yagundagaje urukugose impande zose. Ngo amaso yawe nahumuka urebe iburyo urebe ibumoso urebe urukundo rukugose mu izina rya Yesu Kristo. Nyizina rya Yesu Kristo. Nako bisa kongera kunguka cyane biciye mu butumwa bwiza w'Angelion, ubutumwa bwiza makuru meza y'ibihe byose. Amakuru y'imeza y'ibihe byose bivuga ngo na makuru yagize ingaruka ku babayeho mbere, ku bari bariho n'abari kuzaza mu gikorwa cy'umuntu umwe Yesu Kristo. Niyo mpamvu afite ububasha bwo kuzinga bashize ahashize uyu munsi na hazaza. Icyo gikorwa yagikoze rimwe kikaba gihagije by'iteka ryose. Uwo Kristo, uwo murimo akoze, niyo mpamvu witwa Evangelion, ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bw'ibihe byose. Ntabwo ari abantu bamwe ngo abandi basige inyuma. Ikindi si ibihe bimwe ngo ubundi ikindi gihe bibe bidafite imbaraga. So ni ubutumwa bwiza. Urugero turi kuvuga muri iki kinyejana cya 21. Mu by'ukuri yapfuye mu kinyejana cya mbere. Bivuga ngo iki? Bivuga ngo imbaraga zabo zizahora iteka ryose. Igisobanuro cyaho turi n'abo turi bo, uwo turi we wese byituruka muri uwo ngumwe Yesu Kristo. Icyo ni urufatiro rukomeye twese dukwiye guhagarara, kandi byaduhinduriye inkomoko, biduhindura ubuzima. Inkomoko yacu yahinduwe n'iki? Nuko akabuto kamwe kabibwe kugira ngo kabyare imbuto nyinshi. Yohana igice cya 12 umurongo 24 niko atubwira, ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko akabuto kishaka kataguye hasi ngo gapfe kagumaho konyine. So Yesu yari kuguma wenyine nka jambo, ariko uburyo yabaye umwe natwe ni igihe yabibwe nk'akabuto. Kabuto kabibwe mu butaka. Ubutaka ni iki? Ni imibiri yacu kwivanga natwe no kwihuza natwe, ndetse tukanapfana ku musaraba. Biravuga ngo ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi, byatumye duhinduka umusaruro n'imbuto zikomoka kuri ako kabuto. Nibo turibo, nicyo turicyo. So kubona abakristo bose ku isi, umubiri wa Kristo wose ku isi, ni umusaruro w'ako kabuto kamwe kabibwe. Kandi tugomba no kwera imbuto nyinshi, nikavuga ngo hari umusaruro, productivity, umunsi ku wundi ngo ubuzima bwacu bwagenewe kubyara umusaruro kubw'imbaraga z'aka kabuto kaguma muri twebwe, Kristo uguma muri twebwe. 25 aratubwira ngo ukuntu ubugingo bwe arabubura, ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda. Ageze ku bugingo buhoraho, ubuzima bw'ubwoko bubiri, ubuzima busanzwe n'ubuzima buhoraho. Aravuga ngo twe kugunira ubuzima bwa kera, ahubwo nidusingira ubuzima bushya aribwo bugingo buhoraho. So uwanga ubuzima bwe, meaning uwanga ubuzima busanzwe buri suke ordinary, ubuzima bw'abantu busanzwe, asingira ubuzima bw'Imana tubonera muri ako kabuto. Murongo 26 turatubwira ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. See, for instance, hano avuga ngo umuntu nankorera ankurikire. See, yararimo abwira abo bigishwa be, abarimo bamwumva audience ye ako kanya, ngo umuntu nankurira ankurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ari hazaba. Muri makeya ubundi hano biranatandukanye, ko aravuga ati aho nzaba ndi n'umugaragu wanjye ni hazaba. Ubundi nta mugoshebuja data buja ni iki? Ubundi ntabwo bivuga ngo ahari ngo niwe umugaragu wagomba kuba ari. Iyo si ubusanzwe ntabwo ariko biba bimeze. In fact ashobora no kumushakira ahandi hirya, ariko aravuga ati aho nzaba ndi kuri njyewe n'umugaragu wanjye niho azaba ari.
aravuga ngo umuntu nankorera nakorera data azamuye icyubahiro. Second azanyemo igitekerezo cya data arangira aravuga ngo kandi iyo ukoreye data bizana biguha icyubahiro. Umurongo wa 24 ngatubwira ngo none umutima wanjye urahagaze kandi navuga iki nta ni data nkiza undokora iki gihe kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. So aravuga ngo none umutima wanjye urahagaze kandi navuga iki ni data nkiza undokora iki gihe kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. So nicye gihe Yesu yarageze ku gihe cyo gupfa, kuko hano yavugaga ibyo akabuto kadapfuwe. So ari kuvuga ati iki nicyo cyanzanye, naje kugira ngo habeho gupfa ariko simpfe njyenyine, mfane namwe. Hanyuma iki ni kimwe mu byanzanye, ni cyanzanye kandi icyo gihe nyigezemo. In fact Yesu ari kuvuga hano yerekanaga ko ubundi yarageze mu bihe bye bya nyuma igihe yaragiye gupfa ku musaraba. Donc muri ministeri yo ku isi mvuga ibihe bye bya nyuma ntabwo bivuga ngo iherezo rya Yesu, ya bivuze ngo gusoza umurimo we yari afite hano ku isi, kuko Kristo ariho kandi ni muzima nk'uko tubivuze. Data ubahiriza izina ryawe, kuko nuko ijwi rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Data ubahiriza izina ryawe, ngo baratubwira ngo nuko ijwi rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Glorify your name. Si glorify your name yari amavuga ngo ubahiriza izina ryawe, maze ngo akukanya kumvikana ijwi ryo mu ijuru rivugira rivuga riti ndaryubahirije, ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. So nicyo ari kuvuga ngo ubahiriza izina ryawe, yari arimo avuga glory, ubwiza. Now sinzi impamvu hano yavuze ngo ubahiriza izina rya glorify your name, you know, okay, ni ukubahiriza, ni ugushyira hejuru, ni ubwiza bw'iryo zina. Nari navuga ngo ubahiriza izina ryawe, ngo maze ijwi ravuga ngo rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Basically icyo yari arimo avuga, yamatwereka ko hari ubwiza ryahoranye, hari glory, hari ubwiza bwahoze. So Yesu ari kuvuga ngo ubahiriza izina ryawe, yari amavuga ati bwa bwiza twahoranye, ko anabigarura mu gice cya 17 to asengera abigishwa n'abandi bose bazakizwa, nabo bazakizwa no kumva intumwa. Avuga ngo ubwiza wampaye, you know, bwa bwiza wampaye kerisi tararema ndabo bahaye. So actually yari avuga ngo ubahiriza izina ryawe data, ngo ijiri avuga ngo ndaryubahije, yamavuga ati ubwiza iryo zina rifite, igitekerezo cyari gihari mbere y'uko isi iremwa, reka abari cyo cima, reka abari cyo kigaraga. Izina ryawe ryubahirizwe, mu yandi magambo ryuzura ubwiza, rigaragare ko rifite ubwiza. And since reba muri kubona kandi atangiye avuga data, reka mu yandi magambo bigaragare kuri data waba bose, reka bihishurwe ko wahoze uri data. Ijambo data bivuga source, kuko yari asenze ngo umuntu nakorera data azamuye icyubahiro. Ngo none umutima wanjye urahagaze kandi navuga iki nti data, wumva izina ari kuvuga data nyizo ndokora iki gihe kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. 28 data. So ndikumva ndikira ngo wumve icyo ari kuvuga ubahiriza izina ryawe. Iryo zina ari kuvuga ni nubwo bubyeyi, ni data. Because urabona Yesu ari amahishura Imana nka data, kuko ni yarazwi nka data, yarazwi nka Uwiteka, Jehova runaka, Jehova Jehova Yire, Jehova Nisi, Jehova Shammai, amazina yose y'igitangaza. Nyamara ayo yose ahinirwa nta kintu na kimwe kiruta da, kuko ntago bigeze babona Imana nka data. Niba uri kubibona, so Yesu ari guhishura Imana nka data, avuga ngo data ubahiriza izina ryawe, nuko ijwi rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Mu yandi magambo ndashaka ko iki gifata
cy'ukuri data wa twese ndashaka ko bihishurwa ko bimenywa y'ukuri data. Now Yesu ni iki? Ni umwana, kuko niba uri kuvuga ngo ni data ni umwana. Umwana ntabwo bivuze uri munsi uciye usuzuguritse munsi ya data, oya bivuga undi data arimo. So Yesu ari kuvuga ngo y'ukuri data reka bimenywe, reka bigaragare. Aravuga ni ukuri ibyo bintu ndabyubahirije kandi nzongera kubyubahiriza. Ubwo yamavuga nzongera kubyubahiriza ni mu muzuko, kuko hano yari atarapfa. Aravuga ndabihamya ko ndi data, kandi pe nzarushaho no kubihamya, nzongera kubihamya no mu muzuko. Ubwo hazavuka abana abavutse ubwa kabiri batabyawe n'ubushake bw'ingabo n'amaraso n'inyama, ahubwo babyawe n'Imana. Nagira ngo wumve iki? Ubahiriza izina ryawe, yamavuga izina rikwiye kubahirizwa ni data, father, the fatherhood of God. Ubu bubyeyi bw'Imana nivuga ngo ntabwo benshi barayishyurwa, kwa ni ikintu Yesu yashaka ko tumenya. Kandi nitukimenya turaza guhita twumva ko inkomoko yacu itandukanye niyo twatekerezaga kuva kera. Inkomoko yacu niyihinduka, nicyo gisobanuro cy'imbabazi dufite uyu munsi wa none zihoraho. Nisengisho yavugaga hejuru yavugaga ati ubu uba umuntu ukunda ubugingo bwe arabubura, ariko wanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda kwiza ku bugingo buhoraho. So ubugingo buhoraho buturuka muri data uhoraho. So yamavuga ati hano tureke imitekerereze ya mbere, imikorere ya mbere, imyumvire ya mbere, ubuzima bwa mbere, duhitemo ubuzima bwa kabiri, imikorere ya nyuma, aribwo buzima bw'Imana, right? Na aravuga ngo ubahiriza izina ryawe. What is the name here? Iriya zina rikuvuga data, rikuvuga data. Data, iki kintu data, iri jambo data, iri zina data rikwiye kubahirizwa mu buzima bwawe, rikwiye kugira ubwiza mu buzima bwawe, rikwiye kugira igisobanuro cyimbitse gikomeye mu buzima bwawe. Nicyo data ashaka, nicyo Yesu hano ari gusengera. Ari kuvuga reka data iri zina ryubahirizwe, reka ubwiza bwaryo bugaragare mu buzima bw'abantu, reka buhishurwe mu mibereho y'aba bantu, reka bakumenye nka data nk'uko nanjye nkuzi. Reka bagushurirwe nka data. Ibi bikuta n'ibisika byo mu rusengero biveho, aya macakubira biveho, tubone ko dufite inkomoko imwe. Again, like I told you, navuze ni muzasanga abantu benshi dutekereza ko tudashaka ko umwe turumwe, kubera ko nk'abantu hari abo tutifuza ko tubumwe, ariko tuvumbuye ko ari we data. Nabo baba bagizi banabi bakavumbura ko data ari data, tuvinda imwe nubwo bugizi bwanabe bwahagarara. Ntibazi ko nabo bakomoka kuri data, ko twese turi abana ba, ko twese turi abana ba data, ko twese dukomoka kuri imwe. So ubahiriza iri zina. Wubahiriza iri zina, reka iri zina rihishurwe. May everybody come to know, buri wese avumbure kuri data. Ububyeyi bwawe nibuhishurwe mu bantu, reka bose babone yuko bafite plus, bafite umwanya wihariye mu mutima wawe, basobanukirwe ko uko unkunda ari kubakunda, basobanukirwe ko ukubarinda ubarinda n'ubutware bukomeye n'ifuhe rikomeye, kuko ari abana bawe, ko bari mu maboko meza, ko bari mu kiruhuko cy'ukuri, ko bari kumwe nawe. Ubahiriza izina ryawe. You see, iki kibazo gikomeye cyane gituruka mu kuba tutabona ko Imana ari data, kandi ko ari we dufiteho inkomoko. Cyane ko akabuto kamwe kapfuye gakomoka kuri data, ariko katubyaye. Dufitanye isano yindi na data, dufitanye indi sano n'Imana. Yarahindutse. Ntabwo ikiri Imana yacu gutyo gusa, ahubwo ni data. Ni icyifuzo cyanjye cy'uko tumenye ibyo, ni icyifuzo cyanjye ko tumenye uko kuri yuko data ari data. Ibi biguhindurira byose, bihindura isi yawe, bihindura ubuzima bwawe, byose birahinduka kubwo kumenya gusa isano ufitanye n'Imana.
Yesu ari kuyishura avuga ngo reka bamenye ko ari we data mu ijambo ryitwa wubahiriza izina ryawe. Shalom, shalom. Oh.